Gashumba sha, uramuzi wowe Gashumba? Mungaho mwambaye, mungaho. Mungaho. Reka mubwire rero, kariya kana. Maze iminsi ndi kuri imyaka y'abantu. Mwareka kurongora umukobwa wa Mukamana. Mumbwire ko narishe imyaka, ndabyara n'umukobwa w'isugi mumusubiza. Yansabye kubyara umukobwa we nk'umuhereza w'isugi. Wajiji we. Mubwire ntari amahera. Hanyuma mujye kureba ibiryo, nimwumva bindi banabyohereza. Nimwumva bindi nanjye. Ndasanga mwasomye ku mata. Amata nsange yuzuye. Ariko murakama ryari? Saa 8 ndakampari. Murakama mpari. Uyu munsi murakama mpari. Uyu munsi zishobora kuza gukamwa menshi kurusha aho zari zisanzwe zikamwa kubera uraba uhari, ariko twajyaga dukuramo. Nuko musanzwe Wemere muya. ko njyewe Gashumba mwene Gashuhe wandeka. Ngaho ndebe. Mani, wareka mani bene wanyu, nangagwa bene wanyu nawe maze kugusabira imbabazi ntabwo ari rero ushaka kuzana ibintu byo. Yagiye mukubita rukoko, abwirana cyane ari bunde, abwirana. Mabuja. Mugiye. Uwo muhanya si we yaba ari nyoko, ko nyoko ko ari we mabuja, ko ari we turebaho buri kimwe. Ese ibi dukoreragamo, reba ndaga niho dukorera, reba hano, reba urugo ruba bita Ako ko muruswa umwanda n'abashumba. Mwazanye no kujondora hano. Birabareba. Jondora wiki? Agiye gukora. Uwajondora ko yajondora mabuja, we yaba ari kukujondora wiki? Soni rero. Umukobwa arutwa n'imbohe n'umwanda. Ngo iki? Kabonye kavuze. Ngarutwa n'iki? Ego ngege. Soni ugira. Ngende utwa n'aka katuzo kawe wambaye. Kabonye kavutse gasa na musengo, iyo uza kuvuga Wowe urasute. Urisine na nyoko, uri igikara. Ubwo urasute wowe. Mfite n'amakuru ko wavutse uri igikara, iyo byari mukorogo. Komye nk'izi nk'akavutse mu ci. Umukorogo umunsi yaguhindutse ukazana ibibara neza neza, ugahita wibera. Korogo yanjye igutwaye iki? Ugahita umera nka kibamba, ukaba umukara n'umweru. Nuko burukunuka. Ese mwagiye mukura n'ibyo byenda mwambara? Yakabaye isabukaga ku muhanda bari gukora kaburimbo. Bari gukora kawe imwe yo ku ruhande. Ko kari kari. Kumwe giharatuye neza neza. None se abafite isigura yangura mbere yo kubura hanze n'ubugambo bwinshi wa. Wowe se usa n'uwisi. Wakwicwa Usa n'ubugambo. n'uwisiga. Urabona nsa nawe? Urabona nsa nawe? Wumvise ibintu mugenzi wanjye avuze? Aravuze ngo wagira ngo bakomeshaga mu kadobo ka Kandi godoro. iki cyo ndaza kugipfuriza Akadobo inzara. ka godoro sha. Ndaza kugupfuriza inzara ntureba nabi. Ntureba nabi wowe. Nta n'iminsi ibiri uramara hano. Ibyo ntabwo kidatekereza. Ako si mwebwe mugiraga ngo umuntu atabaye hano ahandi yaba uru rugo si kamara? Kamara nyine si aho batunze. Njye rero Gashumba, reka mbanza nkubwize ukuri, nkukurireho nkagukurireho neza unabyumva. Banza umenye ngo uru rugo rwanyu, uru nguru muri kubamo, Yego. nitwe turugize. Mugize Njye mute? Gashumba, njye Gashumba, nitwe tugize urugo rwanyu. Bimwe mugize urugo rwa hano. Wewe uretse banza mubwire ibyo ari kukubwira, ugomba kuza unyigize, kuko unyigizeho iki gikoko, unyigizeho iki shaka mubwire. Wajya bimushyira. Hano ariya mata tuzana tugurisha tukabazana amafaranga tuzayagurishije, mwabaho gute? Cyane, Biriya ukaba bika udatera byanyu, inama. biriya bika Ukaba byanyu, udatera inama. biriya bika byanyu tutabyiza ahubwo tubimenyere buri kimwe, mwabaho gute? Hari ubundi mutungo mwagira? Ubwo muradutunze. Turabatunze 100%. Ushinzwe kumenya hajya. Abantu ngo mubundarira mu magatanya ngo mugasangira. None se wajya byubuhe nkawe byubanza ukidatekereza, si ubundi uratekereza nkawe. Ubuzima bwo kuba ngo Wagira ngo Wabwira mabuja ko ari we dushaka, ugatunga ukava hanze. Akabwira nyirabuja ashinzwe. Ngiye nshinzwe kujya Bwira nyokobuja w'agakara Ngiye usa nshinzwe kujya n'isine. kugushakira amakuru. Usa n'isine wowe. N'undi munsi ntuzongeye kuvuga mu ngo. Ntuzanyiryeho wowe, ntabwo ushaka. Nkubwire ukuri, aho kugira ngo yego umurebe n'ibihumye, aho kugira ngo nagukoreho nakimya. Wowe se ubundi ufite uburenganzira bwo kunkoraho ntabwo? Nakimya bigogo, nakimya gaju, ndagapfushe muzehe, ndakumire wewe na nyokobuja n'ibirari, wewe na nyokobuja. Come on. Yabuhinduye ubushita neza neza, bubushwanyagure. Ndavuga ngo ntabwo ngenda. Niko nawe ubyibye, amaze kubyibisha gutya, waje ungana n'agashingirizo, urushinge. Kagashinge, kubita imbwa, kubita imbwa. Yego, yanga gupfa. Ariko kankubaze nyine, kankubaze, uri kwina y'abantu babanye Barumagatanye. Ese uri uko wagira ngo uri kumubwira utuntu two kumutereta, uri gutereta icyo cy'umukara giso. Uri kwina wavuga ngo wazanye Uvuze guki? Uri kwina wavuga ngo watuzanye turi imisasangira. Vuba kwanza. Yego, habe na kimwe wemerewe kuvuga, makapu. Pfukama hasi, pfukama hasi, pfukama aho hasi, makapu, pfukama hasi, makapu. Ikibazo gihari ko mbona nawe wabyaye, umuntu wabyaye arumagatanye amata. Yarumagatanye, umwana wa mabuja yarumagatanye. Aho bigeze, inka zanjye, inka yakamaga amata yagakamwaga aka 15, amata musigaye munzanira, musigaye habura hakanye. Zaragabanyutse. Hasigaye araba. Zaragabanyutse, zaragabanyutse kubera izuba, mabuja. Haje izuba ry'igikatu. Oya, nta zuba ryaje. Ntabwo mutayishaka. Rero Nawe tuzi, tuza, ntashaka kuza mu bintu by'igihugu. Binkubitire, bari banyihaye, bari Uwo banyihaye. mukobwa yaje aradutuka urukundo. Wicaza, nakubwiye ngo icara. Reka nkubwire rero, kariya kana. Maze iminsi ndi kurira imyaka y'abantu. Izo myaka se? Mwaraye muri kurongora umukobwa wa Mukamana, mubwire ko narishe imyaka, ndabyara n'umukobwa w'isugi, mumusubiza. Yansabye kubyara umukobwa w'umuhereza w'isugi. Wajishiwe, mwaje muri abatindi nyakujya, mumaze gutera imbere. Hari bagisa wazanye, wazanye bagisa urusanziga bibwirirwaga muri gutembera mu mafoto nka gutya, wagira ngo muri koga mu mazi. None ubu usigaye wambara bagisa. Ubu ngubu ibyo bintu byawe gukura kubera ibyawe wangijiwe. None utangiye kugisuzugura ke? Icara nyako, icara hano, ndakubwiye ngo wowe wangegera, icara hano, yicaza aho aheru. Umva, ugiye, garuka, garuka. Reka nkubwire, garuka hano, makaku, mabuja. Uvuga hasi yuko mfite abashumba bazima. Nkamuhamagara, nkubwiye ibintu biri gutera. Icara hano. Icara hano. Garuka. Urongera. Shyira amatwi. Hano nakunana umuti, sibyo? Eh. Mfite n'uburenganzira bwo kugukubita wanjishiwe. Icara hariya, icara hariya. Batwumvikana ko kazi kawe wakagumana, ukagumana irangegero uzagera. Ndakareka, vayo hano manje, umukobwa w'abandi warongoye. Icyo. Vayo hano, kobwa abandi warongoye, nawe uramaze umusubize umusubize. Icara hariya, icara. Ikintu kibyibye gutya. Wamuzanye, uyu wamuzanye. Ariko ubundi iyo twazanye ibyo kurya, urarya cyangwa ikintu cyo kurya cyonyine? Ubundi se byo kuba wabihashe, wajijwe? Ikintu cyose hari kiremeye izina ry'Imana mu ijuru. Uyu nguyu buranya ni amakosa kubyibyemo, ni amakosa. Ahubwo uyu munsi wumve ko ari haziriya ngano, ndaziraza mu ngano. Ngo? Yarase nimwongere. Uvuze ngo iki? Uraraza iki? Reka nkubwire rero. Ariko ntabwo ndi kubyumva. Ndavuga icara, nakubujije. Burima wazabyirukanye ukazana abandi bashumba. Nakubwiye kwicara hehe? Reka nkubwire rero. Icazwa aha. Irashano wazanye. No, oya, uri kureba iki? Uvuga ngo ingano uraziraza hehe? Inka uraziraza mu ngano? No. Uraziraza mu ngano wahingiranye? Uraziraza mu ngano wahinze? Uraziraza? Uraziraza? Subiza, ay, wibeshe unkoreho. Dore wowe, dore ungana nk'urushinge, numva. Ni ukuguhirika. Iyo mbwa yice. Uburyo utoragera Iyo mbwa wazacyirukanye. yice. Iyo mbwa. Ngiye kugukubita ku buryo iby'iwanje byose wariye ndongera nkabibona bikagaruka, ugasubira uko waje umeze, uri guhuhwa n'umuyaga, uri gasabizeze. Ikimbwa, ikimbwa. Uko byagenze ibiki? Uko byagenze ibiki ko nabihanganiye gakeya? Eh? Ikimbwa. Mwari muje muri kujya kubwira uriya kajya kari akagore, sinzi gasigaye kabosha, mukagaha amata, kajya kabosha ngo ni ishana, ngo ni isadunda. Amagambo yose mwavugaga ndayazi. Wabyirukanye ubundi. Asomegera ngo nyirabuja ngo ni ishano, ngo ni isadunda. Eh? Ni shitani irwa no kuvuga ngo ni Uri shitani. marayika, uri marayika, uri marayika. Subira aha ngaha. Uyu muhaga n'amata. Marayika w'inyuma. Babyirukane, ndabona ibi ngibi nta kindi bisaba cyangwa kwirukana, ukareka kuba biradutse. Oya. Nyirirwa muri kuvuga ngo ni Uri satani. marayika, uri marayika. Ni satani. Marayika murinzi we. Wabirukanye. Ni satani mwagegeranye. N'uyu. Wabyirukanye, ngiye nkajya no kwireba. Ubundi se uzana umubiri? Baba nabirukana, wenda nabyibuha. Yewe. Wenda nabyibuha. Na n'ubundi izuba nk'ubusasangiye. Babirukane, simwavuze ko ari mwe mudutunze? Ata mpamvu ushaka ntibarize akabazo. Umva, ndavuze ngo aho bigeze. Ehe. Mwese ndagira ngo buri mwenda Imyenda se, hari imyenda bazanye? Ntibagenda uko bari, hariyo buri bazanye. wese yambara umwenda azi yaje yambaye. Sawa. Agenda. Bigenda uko. Umwenda waguze uri iwanjye wambuka. Umwenda waguze uri iwanjye, ndakubwiye ngo Dore nuriya bwira uriya. usige. Icyo giti kidatekereza Usige. Mabuja. Ucaho. Genda. Wagenda mama atari yamuhotora. Ubundi se wakaga we usa na gondoro. Genda kumvishe niko wambuka we, wambuka we. Muze muri ingegera, mworore, mworore, muze muri ibi bwana bino maze kubinyita nkuru. Njye gusa ntabwo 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 uyazi, ntabwo ubizi ibyo ambwira. Umva, ugaruka gukora iki wowe? Wagenda wowe, umva wowe, Imana nkwanga kubi. Mabuja, wowe. Mabuja, mabuja. Kugenda wenda. Mabuja, mabuja. Njye ntabwo nemera ko twinjirira mu ndakubwira ngo ngoma zana n'ayandi. Rekera, rekera. Waje tukagenda akantu karumaga cyane gasa na gondoro ariko gafite amahane. Ndakubwira, mbwira hano mumwicane. Genda. Ko nzasubira ku murongo, sibyo? Mumbabarire ibya none, amakosa yose yose niriya ntumba Rumero yakoraga, niriya wazanye umukobwa nijoro ngo aje kumusambanyiriza mu kiraro, asohora Musengo, asohora na Bihogo. None nirangegera yaje imeze kuriya, none isigaye iragenda nk'iyambaye igihati, iri kugenda itari kugenda. Umwana umukobwa aruryamisha mu kiraro, ntimvuye guca icyarire, nanjye ndababajwe n'uko icyarire naciye atari inka zawe. Mwamurahaye mwese, nta mukobwa cyane uyu ari kumamagara bari kunyiyama. Oya. Ko wambwiye ngo mbyara isugi y'abana, ndamubyara gute? Kuri n'uyu wageze neza ko atari isugi. Najya kuri Bihogo, izina ry'Imana ntabwo nigezemo, habe ngo ntabwo ari njye, ni ukuri kw'Imana. Ariko musukirire ikigongo tumare wenda amezi 2 gusa, izina ry'Imana umuntu uzongera gukora ikosa kontara nk'iy'amezi 2 tube twisubiye, ubu tuba tutarisubira ngo muhite mutwirukana, si ngombwa kuko tuje kuragira iryo, ni ukuri kw'Imana nta kindi kintu kibi twatugambiriye. Ikiho ni uko. Ni ukuri kw'Imana nta kosa rindi twendaga gukora, habe n'ikintu na kimwe basa n'umukobwa wawe. Niba musabye imbabazi, hamagara irangiye turamuze. Njyewe zimbabarire kubera nawe n'ubundi twari dukorana nawe n'ubundi. Ntabi nimba yaje gusaba imbabazi, watumuka agende asubire mu cyaro, ariko na n'ubundi Kureba inka zidasigara zonyine. Ariko kubera ntazishobora njyenyine ndi umwe, ubwo bizasaba ko nawe nyine tuba mutubabariye turi babiri. Wowe. Mutubabarire turi Irangiye babiri. turi kuri kumwe. Ntabwo mugihe mutubabariye turi babiri, ubundi ndaba ndi kubashakira. Mugirwa muri kuvuga ngo ndi shitani, mufitanye ngo ndi shitani. Ma niba umugani ariko bagiye bahise bagenda, ntawe n'umukozi turabona inka z'abantu. Tuza nawe, nakubwiye ngo tuza. Ureka babe bari gucunga inka. Umva. Dushaka Nkubwire, sibyo? Ngiye kubababarira bwa mbere nanjye muzongera kunkosa dore wowe Ndagacika. Birisere. Ndagacika umutwe, ndagacika agakokora, ndagacika. Uzi capati? Capati urayizi? Ibimeze Gipondaponze neza neza, kimeze nk'umuriho. Gipondaponze ku buryo ariko ibiriseriye muri nigegera, ni ukuri muri nigegera. Kuki utari waramubwiye ko aseka Muri neza? nigegera mwiteshejwe amahirwe, ndabagaburira kugira amahirwe mukemera mukabona ku mata yanjye. Ubundi aho bigeze yakuzana igipimo, njye mbapima nsanga hari umushumba wasabye ku mata hamwe na duke ayari. Gusa inyana. Ukaba nimwumva nuko amata ameze, amata mukayageza hano, ndazungura icyo gipimo. Muzongera kumva ngo mwakoze ikosa, nzakugira akataka ubwire n'ari amahembe. Ntabyo tuba. Mujye kureba inka. Ibiryo ninumva bindimo ndabyohereza, ninumva bitanandimo ndasanga mwasomye ku mata, amata nsange yuzuye. Ariko murakama ryari? Saa 8 ndakampari, murakama mpari uyu munsi, murakama mpari. Uyu munsi zishobora kuza gukamwa menshi kurusha aho zari zisanzwe zikamwa kubera uraba uhari, ariko twagenda. Nuko musanzwe muyanywa, nta soni mwangegera mwe muba muri kunywera amata y'inka zanyu, muzi ko nazibonye muba muri kunywa. Ubu ngaho bigeze, mujye muranyaza muzibike, munyare muzibike, munyare muzibike, muje muranywa inkari. Amata y'inka zanjye muzongera kuyanywa. Hey. Bazajya banywa inkari banyaye. Ngo iki? Nawe ugezeho kunshingaho, njya kubana nawe, njya kubana nawe. Genda n'abana. Nawe dore sinkigushyira amakenga. So. Agashumba, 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 iyo nagusabira imbabazi bari bakwirukanye mbe, bari bakuki. Cyangwa umanyu ukakeza amaze ngo mbabarire wowe ukamwandigira, ariko utarakora nta hantu wakora, urasamye, mwasamira, urasamira mu bihe. Kuko nshobora kuba ndimbwa. Uri ntabwo ushobora, urimbwa, ubwo sinumva mu byiza. Ikintu cya mbere cyo nabonyemo, usibye kuba barabona ari babi ku mutima, no ku inyuma ni babi. Reba rwamabuja ukuntu rumeze n'ibyinyo, n'igishwaminyo neza neza neza, kirutwa na musengo mabuja kwayo wakwe. Rwarumbye ntabwo. Dina, Dina, kanguka, Ubundi wowe watetse? Ni natetse, ateze ko wambwira ngo nteke umunyu imboga n'umuceri se. Ndekera rero, ndi kumva ntazereka ibiryo byanjye. None ubundi bazicwa n'inzara, bazabaho batarya. Ingurube ziza ari ibibwana none zimaze kuba nzima. Mbabarira umbwire ubu mbigenze gute? Pfa kubahereza ibiryo ubahereza, nushaka washira mu base, washira he, ni ingurube zijyanye. Bashyira ibiryo. Ese ubundi ma kuha mu nzu harimo ibishyimbo byameze urungobyi, hakaba hariho n'akawunga yumiye mu nzu yagaze, ubundi hakaba uzamara icyo, reka akaba aribyo tubashyira. Ego, kora mukobwa wanjye, nturaba umaze kumenya ubwenge. Narakubwiye ngo buriya aho kugira ngo umuntu akurireho amata, uba uzamubera ishitani. Uzi ikintu njya gukora? Biriya bishyimbo nyine kumenamo agasenyi, barye bumva bari kurya agacanga agacanga. Genda ubifate ubibajyanire ziriya ngurube. Yewe. Unshirire mu isoro yanjye nzima. Oya, ngiye gushyira muri rwa rudobo rumaze iminsi rwashaje, rwa rundi twari tugiye gushyira. Yandi umukecuru yanyaragamo yaje kudusura ntayihari? Irahari. Bariyo, ufate ubashyiriremo bajyanye. Ndabigira ngo agacanga kandi mbizane mama. Ngegera abaginga baraje ari ibibwana, ndaboroye bamaze kubyimba, none bageze aho konsuzugura, none basigaye baragenda bakavuga ngo "Eh, bafite amabuja, ni shitani, ni ishyano, ni iki." Hehe, njye nta muntu ndiraho amabyina bamubwe yarumiwe n'umugabo wanjye, narazimuhaye inzara kugira nk'amahoro kawe. Ntabwo wakemera agusabye nawe wamuha. Wenda oye aguhaye 100,000 cyangwa cyari kimeze kuriya na biriya byinyo bimeze kuriya na kuriya gisa n'umukara, gisa na sima. Angahe? 100,000. Anayazanye niyo yama senkani. Senkani ego kwa ubwo nanjye ubundi niyo yama na 20, niyo yama 20 kabisa. Nahise muri ko byakorodina byose wirirwa uri kubyorera, n'ubundi nabyo bimeze nka kuriya. Ariko nje cyangwa nje niyo yama n'5,000 nakwemera. Njye niyo natanga batetse inkoko n'ifiriti. Umutekera gusa akakubwira ngo Ewe, uheruka kurya inkoko ryari? Ukamuha. Nta muntu. Nkurikije ukuntu naheruka inkoko nakwemera. Njye nakwemera, ahubwo ino ni ikiriho kandi ko nikaza n'ibiri nakira nka bumo. Warasaze. Akira. Ririya shyano. Akira. Byarutwa nkurira musenga, izina ry'Imana. Sasa na musenga. Wenda musengo ni ufite ururimi rurerure, ufite wakururana ururimi. Uzi umuntu uwo mwana wapi? Ahubwo mwana n'abandi se byose byari si cya kimwe. Kare kare kare, urubebe. Mwabicunga niko muba mwahaga mwicaye mu nzira. Tambuka amabirano. Sinava mu nzira. Watambukije bari ku rwego rwo gutera Hano ni iwanyu ko mwicaye. Weho se ni iwanyu maka. Hano ni mu nzira y'abagenzi. Wagisa kibizorobera. Tutambukije cyangwa kata ubundi kwanza kata kata ujye kunyura hirya ujya kuzenguruka. Hano se ntabwo ari mu nzira. Ujya kuzenguruka. Uzi umusonga w'umuntu. Uzi umusonga w'umuntu. Uzi umusonga w'umuntu. Ujya kuzenguruka. Ugifitemo ibiki? Ugifitemo ibiki? Utareba ubyibye ukagira hari umuntu hano wamenyera kaka. Noneho uzi kugira ngo uzanabyemere, uzi kugira ngo uzanabyemere. Hano ni ibyo abantu. Kandi wihute dore ugira ibyo utunganya nimba barashaka kurya intunza agatoki. Tanyuka se nawe ugende. Niyo ngubu ibiryo ngiye kubashyira. Nawe mama. Mvana bakungemera ni gutuza wagira ngo Ma, ibi biryo koko ubundi ibyo tugiye kuba. babuki ubagira intunza. Oya, uzajya kumenamo n'awa mucanga. Cyane n'ingurube zirye. Ko rero uretse. Basi reka njya kwambara agapfukamunwa ngende na uyu mwuka nawugezayo. Ndakubwiye ngo niba ugiye kuzana iby'umutima mwiza ntuzahana najya muri iyi nzu. Oya, ma, Uzashaka reka inzu. mbibashyire, reka mbibashyire. Uzajya kumenamo n'aka gacanga. Irukanke bambara. So, ndi umugani. Ndakubwiye ngo Ziriya ingurube mu zindi, reka njyanire ingurube zirye. Nabyo barabirya. Ko biri gutuza. Ariko n'ubundi hariho nabyaye muri mwe. Wibeshye uzane ibintu by'umutwe munini hano. Ese ko mugiye kubihekenya mani? Abandi bagukozeho. Mani nibyo bari bamenye. Wamaze abakozi bo mu rugo muri imbwa muri ingegera twarabimenye. Nta kintu na kimwe cyo Baba mumbabarire nyine. Noneho reba kugira uzanabyemera ugende unabwire mabuja ngo wahuye n'abantu b'ibikunze. Kubicota nkabihindura isosi ugende umubwire ngo azafate isosi. Ngo basi mbabarire. Mushyira ibyo. Mani musubize. Wambwa we irukanka. Mumbabarire ngende nagiye. Wambwa maka usumbere. Unamubwire ngo n'uwundi munsi. Mani muri abagome. Abashumba Muri abagome ni ukuri. Ninde wagomeye inyunga? Muri abashumba muri abagome. Hambirwe gakubitwe n'inkuba. Hano maka. Ikiza. Njeka nkubwira abakozi bo mu rugo nta kintu mvuganaga nabo. Nta kintu na kimwe mvuganaga n'abakozi bo mu rugo. Umuceri n'ifiriti. Aha, uramucere uramurusa n'igikaratsirizi uraba gumeze gute? Ko njyewe Gashumba mwene Gashuhe wandeka Ngande rero. Mani wareka mani. No. Maze kukusanya. Muragera niyo mujya muri kurwanira mu nzira. Ariko urugomo rwanyu ntiryari. Ariko mama yewe mana yabonye abakozi ntagaseka. Ibijumba muvuye Hasibo baturutse kavuye. Kavuye. Hano se ni wanyu. Stop. Stop. Wareka umwana wa mabuja. Kirahari. Ibijumba muvuye kubyibana. Wamkawe nawe. Ubu ngubu mukanya mama agiye kuja kumurihisha ngo mwibye ibijumba mwiriwe muri gukukutira hano. Ariko iba wicaye. Icara hariya se. Iba wicaye. Reka nicare mumbwire neza aho mukuye. Nese hano hano ugiye kwibaraguza ni iwanyu ra. Akantu. Ariko sininde kuvuga ngo nyegere kandi wowe. Urubuhe se ko aka kantu wajyana. Ndakwegeye nkukoze. Urubuhe. Nkukoze. None se ubu ngubu nta nubwo muragera ku biraro we. Kwiyamye n'undi munsi muzamenyera. Kari kuyaga kari kuyagirana. Kuyaga. Kabisa kabisa. Utuvuta turi gufata. Utwo naje se wenda kuba n'urukara. Yarasa na bidanje. Nanya yiziga ni nyine yari Ni kureba iki nkawe rwengereza. Ubwari neza neza bwa bihogo. Oya. Ibijumba mu byibye. Reba aho hejuru. Wagiye ureka. Reba hejuru. Ibijumba mu byibye hejuru. Aratukuye. Ibi ni ibiki? Nawe ndakubwiye ngo nibyo ko uhora kunkaraba, ntabwo ngenda uri gukaraba. Abaye neza kabisa. Wabona mutari kumwe, siwe mwagiye Kiri musubiza kurwanira. mutagira discipline. Kiri kurwanira, kiri Wowe se. kwikoraho. Wajya amahane. Si kuki ugira amahane? Turi bene mugabo umwe, bene Gashumba, bene Gashumba nyine wa mu gihugu. Ureka kunyanduza. Yego se we unakomeje kunyanduza. Ukwezi wareka nkazaguhemberwa weho. Guhemerwa njyewe? Ndeba ayo mpemba ngewe. Mugira discipline. Nawe nyegera kunyanduza. Reka tuziteranye ku mushahara. Mwe mwaretse kugira uyombera undi mwana, si kuki ugira amahane? Yavuga uzi. We shama, igira amahane. Umaze kurengwa. Nakuje kunkoraho wose ni ukuvuga ngo nkore. Murakoze kumpa umwanya n'ijambo. Umwanya w'ibiki se? Nababujije we, mwaretse kunkoraho. Mwitondere we, nkaka nakubwiye. Yesu we, uzi ko uyu mukobwa w'ukunjomba. Sinawujya warushaka akaguru kawe kamwe gashira. We ntuceho we, ibintu byo kuko mwatewe n'abantu. Akaguru kawe kamwe gashira. Mvaho, mvaho. Ukigira umusore. Babukuza mukuza. Nyakuruga si yakubwiye umuntu ngo bari kuvuga ngo bamusubize ubusugi? Nkaka gafite ubumara. Uwo si wamwumvishe bavuze ngo bashaka kumusubiza ubusugi? Si wamwumvishe? None ni njyewe. None nawe ko ndi kubona urajya kurega, noneho urarega kuri inde? Erewe. Urarega kuri inde ko uri kuvuga ngo bamusubize? Hey, we mwandetse. Nyina yavuze guke, nyina yavuze guke. Kandi n'undi munsi ndabeyamye ntimukaje murankora. None birabareba, birabareba, birabareba. Niba barakuhaye bene wanyu rero. We wandetse ntagukubitira. Aho imbere ntabwo uri. Waretse ntagukubitira. Fata video, fatira imbere mwana. Fatana ibiki? Fatira imbere. We umva, witonde, ntunkore. Rebera aho bwira. Wajya kureba, jya kureba, muvaho mwe, muvaho na Bakanze kuba ngiye kuba. Ufite icyo gishari byo. Gashu. Mutangira sha.